ibyiringiro ibyiringiro byizabyumugisha mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni impita gihe n'indagihe for igisigaye na hazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta nubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye n'umukiza ibyiringiro by'umugisha Shuti mukundwa wo kurikira radio ijwi ry'ibyiringiro ivugira Kigali kuri FM 106.4 ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha. Tumaze iminsi tuganira ku butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Tumaze iminsi tuganira ku nsanganyamatsiko zitandukanye ziboneka muri icyo gitabo. Uyu munsi tukaba tugeze mu gice cya gatandatu aho tugiye kureba insanganyamatsiko ivuga ngo ingororano zo gutanga kwacu. Nkaba rero nkurarikira kuba hafi y'inyakira amajwi yawe kugira ngo ubashe gukurikira ubutumwa Matayo atugezaho muri iki gice. Uwo muri kumwe ni Eric Ruhangara. Aho uri hose kandi reka ngusabe kugira ngo twifatanye mu isengesho maze tubone gukomeza ikiganiro cyacu. Uhoraho Mana ikomeye Mana yacu, turagushimiye cyane yuko utwitaho iminsi yose. Turagushimiye kubw'ubutumwa bwiza wahaye mugaragu wawe Matayo nawe akabutugezaho. Uyu munsi tugiye kuganira ku by'ingororano, ingororano wateguriye abagukunda bose haba muri ubu buzima ndetse no mu buzima bw'iteka ryose. Turagusaba rero kugira ngo uze utwigishe, ubane natwe muri iki kiganiro kirangire dusobanukiwe kandi dufashijwe. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Radio ijwi ry'ibyiringiro ivugira Kigali kuri FM 106.4. Ikiganiro cyacu ni ibyiringiro by'umugisha. Insanganyamatsiko y'uyu munsi yo ikabivuga ngo ingororano zo gutanga kwacu. Turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gice cya gatandatu duhereye ku murongo wa mbere. Bibiliya iravuga ngo mwirinde ntimugakorere ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira ngo babarebe, kuko nimugira mutyo nta ngororano muzagororerwa na So wo mu ijuru. Nyuma yo kugaragaza neza gukiranuka kwa nyako uko ariko, Kristo noneho yahise yerekana uko umuntu ashyira mu bikorwa gukiranuka kwe nk'inshingano y'umuturage w'ubwami bw'ijuru. Dukurikije ariya magambo ye ngo mwirinde, abakristo bagomba kwirinda ibikorwa bigamije kwiyerekana igihe bari mu bikorwa byo kuramya cyangwa se igihe bari mu bikorwa byo gutanga. Impamvu Yesu yabuzanije kwiyerekana igihe umuntu agize icyo atanga, yagira ngo arwanye imyitwarire y'idini ya Kiyuda yo kugiheke, aho abayoboke baryo bakundaga kwiyerekana ngo abantu bose bababone iyo babaga bakoze igikorwa cy'urukundo cyangwa se iyo babaga bari gusenga cyangwa se nanone iyo babaga biyirije ubusa. Yesu rero akaba yarashakaga kubereka ko biriya byari binyuranye n'iby'ijuru rishaka. Shuti we, turi kumwe mu kiganiro. Mu kurwanya biriya bikorwa by'abafarisayo byo gukorera ibikorwa byiza imbere y'abantu, gusenga no kwiyiriza ubusa ku mugaragaro, ntabwo Kristo yari agamije kurwanya iyobokamana, ahubwo yari agamije kubumvisha ko ibikorwa byabo bikwiye kuba biturutse ku mutima koko bitagendereye kwiyerekana.
muri iyi minsi tujya tubona abantu bajya gukora igikorwa cy'ubugira neza cyo gufasha ariko ugasanga bazanye itangazamakuru ngo rize kugitangaza. Mbese wowe ubona mu by'ukuri biriya bikorwa biba bigamije gufasha abandi cyangwa ababikora baba bagamije kwifasha bo ubwabo? Niwitegereza neza akenshi uzasanga ibikorwa nka biriya biba bigamije kwamamaza no kumenyekanisha ba nyirabyo kurusha uko biba bigendereye gufasha. Muri ariya magambo ye Yesu yamaganye ibikorwa byo gutanga umuntu agamije kwikururiraho amaso y'abantu no kwemerwa. Umuntu ukora muri ubu buryo nta ngororano za Data wo mu ijuru azigera abona. Mbese ujya ukunda gufasha ni byiza rwose, ariko ikibazo ukwiriye kwibaza muri aka kanya ni uburyo ubikoramo. Turakomeje na Matayo mu gice cya gatandatu tugeze ku murongo wa kabiri. Ahubwo nugira ubuntu ntukavuze ihembe imbere yawe nk'uko indyarya zigira mu masinagogi no mu nzira ngo bashimwe n'abantu. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Ntabwo inyandiko za kera z'Abayuda zigira icyo zivuga kuri uriya muco wo kuvuza ihembe cyangwa se impanda igihe umuntu yabaga agiye kugira icyo atanga. Gusa bivugwa ko biriya byakundaga gukorwa mu bindi bihugu byo mu burasirazuba. Mu kuvuga rero ati ntukavuze ihembe imbere yawe nk'uko indyarya zigira, birashoboka ko ririya ihembe Yesu yari arimo avuga ryashushanyaga uburyo Abayuda bakundaga kwamamaza cyane ibikorwa byabo by'ubugiraneza babaga bagiye gukora. Abayuda bakundaga gufasha umukene babanje guhamagaza abantu bose bafite ubushobozi ngo baze bagire icyo batanga. Guhamagara baza gutanga ubufasha byakundaga gukorerwa mu materaniro y'iby'idini mu masinagogi cyangwa se bigakorerwa mu nama zaberaga mu mayira. Muri ziriya gahunda zo gukusanya inkunga, abantu barushanwaga gusezerana inkunga nyinshi kugira ngo bemerwe cyane n'imbaga y'abagiteraniye aho ngaho. Uwabaga atanze inkunga nyinshi kurusha abandi yagororerwaga guhabwa icyicaro mu mwanya w'icyubahiro iruhande rw'abigisha bitwaga barabi, abigisha b'idini. Urukundo rw'icyubahiro no kwemerwa n'abantu nibyo byatumaga ziriya mpano z'ubugiraneza ziboneka. Hari n'igihe abantu bamwe basezeranaga gutanga inkunga nyinshi ariko bikazabananira gusohoza amasezerano. Ibi bikorwa byose rero nibyo Yesu yise kubindyarya, ibikorwa rya kiryarya. Muri ariya magambo ye Yesu yavuze ko abantu bose b'indyarya bamaze kugororerwa ingororano zabo. Impamvu akaba ari uko bagiye bakora ibikorwa by'ubugiraneza bagamije gusa kwishakira inyungu. Bagiye bahembwa kwemerwa na rubanda, naho ibyo gutabara abababaye ntabwo byabaga bibahangayikishije na gato. Ingororano baharaniraga nizo bahawe. Umuntu wese ushishikajwe n'icyubahiro no kwemerwa n'abantu muri iyi si ingororano ze z'iteka ryose azazibonera muri iyi si. Umuntu wese ushishikajwe n'icyubahiro cy'ijuru no kwemerwa n'ab'ijuru ingororano ze azazibonera mu ijuru nyine. Ni radio ijwi ry'ibyiringiro ivugira Kigali kuri FM 106.4. Ikiganiro cyacu ni ibyiringiro by'umugisha. Insanganyamatsiko y'uyu munsi yo ikabivuga ngo ingororano zo gutanga kwacu. Turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gice cya gatandatu. Tugeze noneho ku murongo wa gatatu. Ahubwo weho nugira ubuntu ukuboko kwawe kw'ibumoso kwe kumenya icyo kw'iburyo gukora. Mbese ibi byo bishatse kuvuga iki? Mu kuvuga ngo wehoho, Yesu yakoresheje ijambo riri mu buke. Impamvu akaba ari uko mu gutanga buriya butumwa Yesu yavuganaga n'abantu benshi ariko bugeneye buri wese ku giti cye. Uko niko yifuza kubana n'abantu. Umubano w'umuntu n'Imana ukwiriye kuba uwe ku giti cye ikaba Imana ye. Nta gakiza ka rusange kabaho, agakiza ni akawe ku giti cyawe kandi kakaba kanjye ku giti cyanjye.
niyo mpamvu Yesu ari umwami wanjye akaba n'umwami wawe niba umwemera. Ku bijyanye no kugira ubuntu cyangwa se gutanga, kuva kera Abisirayeli b'abakire bari barahawe inshingano yo kwita ku bakene. Iyi nshingano ikabiboneka mu mategeko ya Mose wo mu gitabo cyo kuva mu gice cya 25 umurongo wa 25 n'uwa 35, aho babwiwe ngo mwene wanyu nakena akagura kuri gakondo ye, umucunguzi urushijeho kuba bugufi azacungure icyo mwene wabo yaguze. Mwene wanyu nakena akananirizwa gukora n'intege nke imbere yawe, ujye umufasha, mubane nk'umusuhuki ugusuhukiyeho. Nk'uko twigeze kubibona, Abayuda bari bazi ko ijambo mwene wanyu rishatse kuvuga Umuyuda mwene wabo, ariko Yesu yagaragaje ko kuri twebwe Abakristo mwene wacu ari umuntu wese Imana yaremye. Umuntu wese ukeneye ubufasha bwawe ni mwene wanyu. Naho mu kuvuga ati ukuboko kwawe kw'ibumoso kwe kumenya icy'uko iburyo gukora, ntabwo Yesu yari arimo avuga amaboko yasanzwe, ahubwo mu muco wo mu burasirazuba bwo hagati cyane mu Barabu, ukuboko kw'iburyo n'ukw'ibumoso ashushanya inshuti za hafi. Yesu rero yashakaga kuvuga ko igihe umuntu akoze ibikorwa by'ubugiraneza cyangwa se igihe agize icyo atanga, ntabwo ari ngombwa ko inshuti ze za hafi zibimenya. Ntabwo ariko Kristo yashatse kuvuga ko gutanga impano bikwiriye buri gihe kuba ibanga ritazwi n'umuntu n'umwe. Bibiliya iduha ingero nyinshi zigaragaza ko hari igihe impano dutanga zishobora kumenyekana. Urugero, igihe kimwe Yesu yigeze ajya mu rusengero maze yicara yerekeye isanduku y'amaturo, nuko abona abatunzi bashyiramo menshi yari isaha yo gutura. Umupfakazi w'umukene araza atura amasenge abiri ariyo kuta. Yesu ahamagara abigishwa be arababwira ati, ndababwira ukuri yuko uriya mupfakazi atuye byinshi kuruta iby'abandi bose batuye. Aya magambo aboneka mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko mu gice cya 12 umurongo wa 41 kugeza wa 43. Ibi rero birerekana ko gutura cyangwa se gutanga bitagomba kubibanga buri gihe kuri bose, kuko bibaye bityo abigishwa ntibaba baramenye icyo uriya mupfakazi yatuye. Pawulo nawe yigeze kwandikira itoro ry'i Filipi abashimira ubuntu bwo gutanga bw'abakristo b'i Makedoniya. Ni mu butumwa buboneka mu rwandiko yandikiye Abafilipi mu gice cya 4:16. Yandikiye kandi n'Abakorinto ababwira ko guhirimbana kwabo kwateye benshi umwete. Izi ngero rero zirerekana ko hari igihe gutanga impano no mu rusengero cyangwa se gutura ku mugaragaro hari igihe biba byiza kandi bigashimwa n'Imana, bitera n'abandi umwete. Icyo Yesu yanze gusa ni uko abakristo badakwiriye kujya batanga cyangwa bakora ibikorwa by'ubugiraneza bagamije kwemerwa no guhabwa ikuzo n'abantu. Mbese ujya utinya gutangaza ku mugaragaro icyo utanze? Mbese ujya wibwira ko Bibiliya ibibuza? Ntabwo ariko bimeze rwose nk'uko tumaze kubibona. Matayo gice cya 6:4, ahubwo ugire ubuntu bwawe wiherereye, nuko so ureba ibyiherereye azakugororera. None se ibi byo bishatse kuvuga iki? Mbese byaba bivuguruza ibyo maze kuvuga mu kanya? Reka tubirebe. Nk'uko twabibonye, ku gihe cya Yesu abakire b'Abayuda bari bafite umuco mubi wo gutanga byinshi kandi bakabitangira ku mugaragaro, ku rusengero no mu nzira nyabagendwa, kugira ngo bakunde bashimwe n'abantu kandi bahabwe imyanya y'icyubahiro yo kwicara iruhande rw'abigisha. Mu kuvuga rero ngo ahubwo ugire ubuntu wiherereye, Yesu yashakaga kumvisha abari bamuteze amatwi ko igikwiriye ari uko impano zabo bajya bazijyana mu cyumba kiherereye cyabaga mu rusengero cyashyirwagamo impano zabaga zatanzwe mu ibanga, maze abakene nyabo bakajya bajya kuzifatayo mu ibanga. Hanyuma mu kuvuga ngo so ureba ibyiherereye azakugororera, Kristo yashakaga kumvikanisha ko Imana ireba imigambi iri imbere mu mutima itera umuntu gukora igikorwa runaka, bityo iyo migambi ikaba ari izatuma buri muntu wese ahabwa n'Imana ishimwe rimukwiriye ku munsi w'urubanza. Nk'uko Pawulo yabyandikiye Abakorinto mu rwandiko rwa mbere mu gice cya 4:5, ndetse nk'uko yabyandikiye Abaroma mu gice cya 2:16. Bibiliya itubwira ko ku munsi uheruka umurimo w'umuntu wese uzerekanwa. Igihe Kristo azaba atungutse ku bicu, nibwo azagororera buri muntu wese ibikwiriye ibyo yakoze, ni ukuvuga ibikwiranye n'ibikorwa yagiye akora muri ubu buzima. Nubwo Yesu yavuze ko abantu bagira ubuntu bazagororerwa na Se, ntabwo abakristo bakwiriye gutekereza ku ngororano bazahabwa
ahubwo bakwiriye gutekereza cyane ku murimo wa Kristo bagomba gukora ubu ngubu. Umukozi uhora atekereza gusa ku mushahara azahabwa ntabwo ari umukozi mwiza, ahubwo uhora atekereza ku kazi cyangwa ku nshingano ye niwe mukozi ushimwa. Mbese uri mu murimo wa Kristo? Mbese ari umurimo wa Kristo n'ingororano ya Kristo? Icyo utekerezaho cyane ni iki? Mbese ukora ibikorwa by'ubugiraneza kuko Kristo yagusabye kubikora, cyangwa ubikora kugira ngo Kristo azakugororere ubwo azaba agarutse? Mu gihe ubitekerezaho, reka nkumenyeshe ko ikiganiro cyacu tugisubikiye ahangaha uyu munsi, tuzakomeza ubutaha. Wari kumwe na Eric Ruhangara. Gusoza ndagusabira ngo Imana yanjye ibane nawe, iguha amahoro, iguha umugisha, igukomeze, kandi mu migambi yose ufata yo gutanga, haba ibyo utanga mu rusengero, mu itorero, cyangwa se ibyo uha abantu, byose ujye ubikora ugamije gushimisha Imana aho kwishimisha. Ibi ndabigusabira mu izina rya Yesu. Amen. Ibyiringiro. Ibyiringiro byiza by'umugisha. Mu buzima bwawe hari ibyuzi. Ibyo ni impitagihe n'indagihe. For igisigaye. Na hazaza. Uko bizamera ntabwo mbizi. None se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba? Kurikira ikiganiro Ibyiringiro by'umugisha kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Dutegereje Ibyiringiro by'umugisha. Aribyo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ariwe Mana yacu ikomeye n'umukiza. Ibyiringiro by'umugisha. Umugisha. Umugisha.